Finders Keepers Losers Weepers, indirimbo Elvis ngiye kukubwiraho. Finders Keepers Losers Weepers is song performed by Elvis Presley, recorded on 26th of May 1963, released on the album Elvis for Everyone. It's a romantic tale about finding love and keeping it. Abahiga, abahomba ndetse n'abarira. Njyewe sinzarira kandi sinzanaboroga kubera ko navumbuye urukundo rwawe kandi nsanga ari ukuri. Niyo mpamvu nzakugumana bityo nkakwiharira. Umutwe nindamuka ndiye, umurizo nindamuka mpombye. Nashese umutima wanjye kugira ngo nsindire urukundo rwawe. Umunsi wa mbere wansomye, amahirwe yari ari kumwe nanjye kandi ndashimira inyenyeri y'amahirwe yanjye iri mu kirere. Mu busanzwe ntabwo ndi umuntu ujya ukina gusa kugira ngo nishimishe, njyewe iyo nkinnye ndagumana kandi aka kanya ndagumana urukundo rwawe kubera ko narutsindiye. Abavumbura, abagumana, abahomba n'abarira. Uwahombye agomba kubabazwa n'uko yaguhombye kubera ko njyewe nakuvumbuye kandi ngomba kukugumana iteka. Sindi wa wundi ujya ukina gusa ngo nishimisha, iyo nkinnye mba nkina kugira ngo ngumane, bityo rero ngomba kugumana urukundo rwawe kuko narutsindiye. Uwo mwari kumwe yarakubuze, njyewe narakubonye, niyo mpamvu rero ngomba kukugumana iteka. Yego yarakubuze, njye narakubonye, niyo mpamvu ngomba kukugumana iteka. Yego yaraguhombye, njyewe narakuvumbuye, niyo mpamvu ngomba kugumana iteka. Finders Keeper Loser Weeper, indirimbo Elvis Presley mu 1965 iri kuri album Elvis for Everyone. Wakoze kubana nanjye, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment, niba ukande like na subscribe. Urakoze, ugire ibihe byiza.